Yes, ubwo intambara rikomeje mu gihugu cya Congo ndetse bimeze nabi aho intare za Sarambwe cyangwa se M23 zikomeje urugamba nkuko mubizi mu bihe byashize. M23 yafashe Goma, abantu bati iriya ni nka 2013 n'ubundi igiye kwifata iminsi ngahe birangire, ariko ntago ariko bimeze kuko ubu ngubu tuvugana M23 yamaze igusatira umujyi wa Bukavu, ubwo ni muri Sud Kivu. Ubwo Nord Kivu ho ubu tuvugana yamaze no kuhashyira ubuyobozi, bivuze ngo yarahigaruriye burundu. Bya bindi byanyu byo kuvuga ngo ngiraje hafate ngo yongere iharekure uno mwaka yarakaniye. M23 yarakaniye cyane. Yes, iki turaje inshinga rero mu kiganiro cy'uno munsi nuko tugiye kubabwira yuko M23 yamaze gushyiraho abayobozi bayo ba Nord Kivu cyangwa se bayobora Nord Kivu. Bamaze gushyiraho minisitiri cyangwa se guverineri w'intara ubwo ya Nord Kivu, ndetse ubu tuvugana bakaba bashyizeho n'ababungirije babiri. Ubwo bashyizeho guverineri wa Nord Kivu ndetse bashyiraho n'abamwungirije. Nibyo tugiye kugarukaho rero uno munsi wa none, tukubwire ku bayobozi bimitse, tukubwire amazina yabo, dore ko bagiyeho basimbura uwitwa Peter Shirumwami ariwe wayoboraga Nord Kivu, waje kwicwa mu rugamba rushize ubwo yagwaga n'ubundi mw'ibitero cyangwa se mw'iyi ntambara M23 yarwanye ishaka gufata Goma, biza kurangira witwa Peter Shirumwami yitabye Imana. Nuko rero bakaba bamaze gushyiraho umusimbura nyuma yuko uwitwa Kisekedi cyangwa se Perezida Kisekedi, perezida wa Congo, nawe yari yamaze kuvuga ko agiye gushaka usimbura Peter Shirumwami, ariko akabivuga yicaye i Kinshasa n'abana bo bicariye Goma bari kubipanga, banavuga ati twebwe tuzashyiraho abayobozi babo. Reka tuza tubijyemo rero tubabwire ni bande, amazina yabo, ndetse tunabigarukeho ubu ngubu bimeze gute, M23 bimeze gute, ibya Afurika y'Epfo n'u Rwanda se bigeze hehe, byose turaje tubive imuzingo. Ntujye kure, mu masegonda make cyane njyewe ni wa muhungu wanyu mugumya kubana John Peter Gakuba Safo mupingaji mubana umunsi ku wundi. Ingi rero tugumya kubaniraho ni Mpingaji Empire. Nimba utarakora subscribe ndagira ngo nkwibutse ukore subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi kundi, ndetse ubu nadutaye inkunga kugira ngo ubutaha nidushyiraho video yindi tutazaburana cyangwa se iyo video ikazakugiraho itinze. Nimba dukunze kandi ujye ukora like unasharing izi video kugira ngo byibura n'abandi babone ibiganiro byacu. Ni mukanya gato reka tuze tubive imuzingo nujye kure. Yes, turagarutse rero mu minsi mike cyangwa se mu masaha make ashize. M23 cyangwa se M23 intare za Sarambwe cyangwa se umutwe wa AFC wamaze gushyiraho abayobozi bayobora Nord Kivu. Nord Kivu bakaba bashyizeho guverineri, vice guverineri babiri, bose bagiye bafite ibyo bashinzwe muri guverinoma yabo nshyashya bashyizeho. Guverineri w'intara cyangwa se wa Kivu y'Amajyaruguru yitwa nde? Guverineri ubu ngubu uri kuyobora Kivu y'Amajyaruguru yitwa Bahati Musanga Joseph, akaba ari we guverineri ubu ngubu wa Nord Kivu, akaba ari we waje usimbura Peter Shirumwami, akaba ari we ubu ngubu uri kugenzura ibikorwa byose bya Nord Kivu. Ubu tayari akaba yamaze kwimikwa, ndetse umuyobozi wa M23 akaba yamaze gusinya rwose ko yemewe n'amategeko. Ubu akaba yahise atangira n'imirimo ye nka guverineri wa Nord Kivu. Abamwungirije hari uwitwa vice guverineri wa mbere, hari uwitwa Manzi Ngarambe Willy. Ubu rero akaba ashinzwe politike, ubuyobozi
ndetse n'amategeko. Hakaza na visi guverineri wundi akaba ari Amani Bahati Shadrack, uyu nawe akaba ashinzwe ubukungu, imari n'iterambere bya Nord Kivu cyangwa se guverinoma yabo nk'uko bo bayise ya Nord Kivu. Ubu tuvugana rero akaba ari bo bayobozi bamaze kwimikwa, hatageze igihinduka bavuga ko bagumya gushyiraho n'abandi bayobozi bagiye batandukanye. M23 rero ikaba igumye gukanira rwose ivuga ati tugomba gushyiraho abayobozi bacu, ndetse ibyo kuvuga ngo turaje dufate tunarekure yiwe mwibeshye cyane. Reka rero tuve ku bya M23 ariko ntarabivaho, reka mbibutse ko ubu ngubu iri muri Kivu y'Amajyepfo, aho iri kurwana igira ngo naho ikure mu nzira cyangwa se ikibazo gihari, maze nabwo ishyireho ubuyobozi bwayo nk'uko bafite umupango bati paka tugeze Kinshasa naho tugakuraho ubuyobozi bw'igihugu cyose, tugashyiraho abayobozi babereye Kongo batarya ruswa ndetse baticisha abaturage mu rwego rw'inyungu zabo. Reka tujye muri South Africa. South Africa rero ejo bundi habaye inama karundura, ubwo bakoze inama ya parliament maze batumiza umuvugizi w'ingabo, batumiza abaminisitiri n'abandi bayobozi bagiye bakomeye, maze na perezida ubwe yarahibereye babahata ibibazo bati ni ukubera iki mutubeshye, ni ukubera iki mwatubeshye ko abasirikare bacu bagiye muri Kongo bagiye kugarura amahoro naho bagiye mu nyungu zanyu. Ese ni gute abasirikare bacu bagiye muri Kongo bavuga ko bagiye kugarura amahoro naho bigiriye kurwana? Ni gute umusirikare ugiye kugarura amahoro yisanga yapfuye cyangwa se ari kurwana n'imitwe yo muri Kongo, nimba koko atari inyungu zanyu bari bigiriyemo? Ni ibibazo byinshi cyane rero, aho minisitiri w'ingabo we yaninyuzemo aravuga ati twebwe ntabwo twigeze dutangaza ko u Rwanda rwarashe cyangwa se ruri kurwana na Kongo, ahubwo ati njye natangaje ko u Rwanda barurasheho FARDC cyangwa se ariyo yatangije imirwano irasa yerekeza indutu yayo irasa mu Rwanda, nuko u Rwanda narwo rwirwanaho ruzimya cyangwa se rutangira ibyo bisasu kugira ngo bidahitana abaturage babo, dore ko bamwe mu baturage ndetse b'u Rwanda baje kuhasiga ubuzima. Nibyo ngibyo rero yagarutseho, maze bamuhata ibindi bibazo bati ni ukubera iki abasirikare bacu rero ubu ngubu Goma irafunze, Nord Kivu nayo Sud Kivu nayo irafunze. Ese abasirikare bacu baguye muri Kongo imibiri yabo izatugeraho gute? Ni gute tuzayibona? Ngaho mutubwire, nimba muri kurwana n'inyeshyamba ni gute muzasubirayo mukayibwira ngo muduhe imibiri y'abasirikare bacu? So ni ibintu bigoye rero, ubwo ibibazo bahatwaga byinshi. Ubu tuvugana rero inteko ikaba yamaze gusaba minisitiri w'ingabo kuva ku buyobozi ndetse akanafungwa, ndetse n'abandi bayobozi benshi bagiye basabwa ko bava ku buyobozi maze bakegura bakanahabwa ibihano. So ni ngira ngo ni byagiye bigarukwaho mu gihe gishize, ndetse ubu ngubu turi kuvugana bakaba bamaze icyo cyemezo cyamaze gufatwa ndetse no gusinywaho, bavuga bati abayobozi bamwe ba South Africa bafungwe ndetse abandi banirukanwe mu kazi. N'umwuka mubi uri South Africa rero, ndetse ntago ariho gusa no muri Kongo. Bamwe mu bayobozi nabo bakaba batangiye guhata ibibazo Perezida Tshisekedi, bamubaza ariko ni gute tugumya kurwana n'inyeshyamba? Ubundi ni gute ufite ubushobozi bwo kuba warashye inyeshyamba ariko ukagumya witabaza bari abantu ba South Africa, ukagumya witabaza ba Mashinari, ukagumya witabaza abacanshuru, ukagumya witabaza hirya no hino, kandi dufite igisirikare gikomeye cya munani muri Afurika?
ni gute tugumya, nimba unavuga ko turwana n'u Rwanda, ni gute uvuga ko turwana n'u Rwanda, u Rwanda rutaza no mu gisirikare cya kangahe muri Afurika, ariko ukaba uvuga ngo kiri kudutsinda? Ni gute tudafata izo ngabo zikagenda kurasa icyo gihugu? Bamubata ibibazo byinshi, maze nawe ngira ngo ubu ngubu turi kuvugana, Kongo nayo ikaba yamaze kwisubira cyangwa se yamaze gucikamo ibice bibiri. Abayobozi bamwe batangiye kuva kuri Kisekedi bamuvuga ati banza harimo inyungu zawe n'abari abayobozi n'amadiru yanyu muba mwikinira twe tutanazi. Nibyo byinshi bigumye kuvugwa ku makuru y'intambara ya Kongo. Witwa Kisekedi agumye guhatwa ibibazo, perezida w'u Burundi nawe akaba agumye guhatwa ibibazo n'abaturage ndetse no mu nshinga amategeko. South Africa biguma gucika, babaza abayobozi babo babwira ati ni gute mugumya kudushuka no kutubeshya ko mugiye kugarura amahoro, nyamara atari byo, ahubwo tukabona abasirikare abana bacu bagumye kugwa muri Kongo kandi bitwa ko bagiye kugarura amahoro. Ndagira nkwibutse ko ubundi abasirikare bagiye kugarura amahoro ubundi bagenda bakarinda abaturage, baragenda bakarinda abaturage, bakabakora icyo bita protection. Ntago bo bajya mu ntambara ngo nimba wenda M23 uri kurwana na Kongo cyangwa FARDC bo ngo bagende bajye ku ruhande rwa FARDC ngo bavuge ngo twebwe ngo turi kurwanirira FARDC. No, abangira ngo bagiye kugarura amahoro baragenda protecting abaturage, maze bakajya ku ruhande rwabo, bakaba babaha amazi yo kunywa, abatameze neza byose kugira ngo babishyire ku murongo, nibyo n'ibindi byinshi cyane. Rero amakuru agumye gucicikana, ntujye kure yacu, byinshi ni kuri Mpingaji Empire, maze tujye tubana nawe umunsi ku munsi. Kora subscribe rero, ngiye wari uri kubana nanjye, nitwa Mpinga John Peter Safe Gakuba, naho mukanya tugaruka kwandi makuru menshi cyane ari gucicikana, naho mukanya. Ciao ciao.